Clouds TV. Rwanda is watching. Ibihe byiza, nshuti bakunzi ba Clouds Tonight. Uyu ni umwanya w'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ni amakuru hagiye kwibanda ku ngingo nkuru nkuru zikurikira. Kuri uyu wa gatanu i Kigali hashojwe inama yahuzaga ibihugu biri mu muryango w'Umuhora wa Ruguru mu rwego rwo kunoza amasezerano y'ubufatanye mu kwivuna umwanzi. Naho komisiyo y'amatora irakangurira Abanyarwanda bifuza kwiyamamaza gutanga kandidatire zabo vuba bidatinze. Mu makuru yo mu mahanga, turaza kubabwira ko nyuma y'aho umuryango mpuzamahanga wita ku buzima OMS utangarije ko icyorezo cya Ebola cyarutse burundu ku mugabane wa Afurika, hongeye kugaragara undi murwayi muri Sierra Leone. Amakuru ku buryo burambuye ni mu kanya. Kuri uyu wa gatanu hashojwe inama yari yitabiriwe n'ibihugu biri mu muryango w'ibihugu byo mu Muhora wa Ruguru. Iyi nama ikaba yarakiriwe n'u Rwanda mu rwego rwo kunoza imishinga yatuma ibihugu bihurira mu Muhora wa Ruguru bitera imbere, ndetse bikanagira ubufatanye mu bya gisirikari, gucunga umutekano no kwivuna umwanzi mu gihe igihugu kimwe kiri mu muryango w'ibihugu byo mu Muhora wa Ruguru gitewe. Brigadier General Joseph Nzabamwita, umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda, yavuze ko hashyizweho amatsinda atatu mu rwego rwo kugera ku iterambere ry'ibihugu, harimo itsinda rihuriza hamwe ububanyi n'amahanga, itsinda ry'umutekano ndetse n'itsinda rihuriza hamwe ingabo z'ibihugu. Hakaba harasinywe amasezerano yo gutabara, kwivuna umwanzi ndetse no gucunga umutekano muri rusange. Iyi nama ibanjirije indi izaba muri Uganda mu kwezi kwa gatatu, akaba ari nabwo igihugu cya Sudani y'Amajyepfo kizinjira muri uyu muryango ku buryo bugaragara, dore ko yari isanzwe yitabiriza inama nk'indorerezi. Ikindi gikomeye cyane nashaka ko mwakumva ni uko South Sudan ntabwo yari yakinjiye nyirizina cyangwa se actively muri aya masezerano. Yajyaga ibisaba, bajyaga baza, ariko bakattendinga nka observers. Ariko kubera yuko aya masezerano yasinywe n'ibihugu bitatu, bigira inzira bicamo. Inzira ya mbere ni ukugira ngo aya masezerano yasinywe abe ratified, yemezwe n'inteko zishinga amategeko za buri gihugu. Ubu byageze mu kwezi kwa 10 k'umwaka ushize, igihugu cya nyuma cyayemeje cyari Kenya. So buri bihugu bitatu byose byarayemeje. Icya kabiri kugira ngo bishoboke ni uko aya masezerano yo kwivuna umwanzi hamwe n'amasezerano y'ubufatanye mu by'umutekano, kugira ngo ashobore kujya mu bikorwa, ni uko tuyagenda tukayashyikiriza Loni, United Nations, akaba registered, tukaba tuvuga tuti twasinye amasezerano yo gutabarana, yo gufatanya mu rwego z'umutekano. Haramutse hari igihe cyabaye tukajya kuyifashisha, murabe, kubera yuko UN Security Council niyo ishinzwe amahoro ku isi. Mugiye rero kuvuga ngo mwohereje ingabo mu gihugu runaka, byaba ari ngombwa yuko byaciye mu mategeko. Ibyo twarabikoze. So ku buryo ubu amabwiriza y'abakuru b'ibihugu kugira ngo turangize uburyo ibindi bihugu byakwinjira muri aya masezerano, ubu byakorwa, noneho nk'igihugu nka South Sudan kibisaba kikaba cyakwinjira n'ibindi bihugu. Kugira ngo igihugu runaka gifashwe mu bya gisirikare ndetse no gucunga umutekano, bisaba kuba kiri mu muryango w'ibihugu bigize Umuhora wa Ruguru, akaba ari nayo mpamvu nta gihugu na kimwe kirohereza ingabo mu gihugu cy'u Burundi, nk'uko umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda akomeza abivuga. Ntabwo icya mbere Burundi ari member w'iyi Mutual Defense Pact. Icyo gihe niba yagezemo, ikibazo kikaba ubwo ikibazo cyawe kizaba gifite ishingiro. Icya kabiri, East African Standby Force yakoze imyiteguro yose kandi iri mu biganiro na African Union. Kugira ngo rero East African Standby Force ishobore gukora cyangwa izindi nzego z'umutekano kuba zagira icyo zikora, ni uko kiba ari icyemezo cya African Union cyangwa United Nations Security Council. Ubwo kandi nkaba ibyo nkurikirana, African Union yari imaze iminsi yicara, ngira ngo na UN Security Council, ubwo niho twabirebera. Biteganyijwe ko inama izahuza amatsinda yose y'ibihugu bigize Umuhora wa Ruguru izaba mu kwezi kwa gatatu i Kampala, nyuma y'amatora y'igihugu cya Uganda. Ibihugu biri mu muryango w'ibihugu bigize Umuhora wa Ruguru ni Uganda, u Rwanda, Burundi ndetse na Sudani y'Amajyepfo. Mu gihe habura igihe gito ngo amatora y'inzego z'ibanze abe, Komisiyo y'Igihugu y'Amatora irakangurira Abanyarwanda gutanga kandidatire zabo, dore ko iminsi yo gutanga ibisabwa kugira ngo umuntu ashobore kwiyamamariza kuyobora inzego z'ibanze harimo n'uturere ibarirwa ku ntoki, bimwe bigaragaza ubwitabire buke mu gutanga kandidatire kw'ababyifuza. Profeseri Kalisa Mbanda, umuyobozi wa komisiyo y'amatora, akaba yavuze ko amatora yo mu Rwanda aba mu mutekano ndetse no mu mutuzo, ibi bikazatuma n'amatora ateganyijwe ku itariki 8 Gashyantare azaba mu mutekano ndetse no mu mutuzo. Amatora, nk'uko mubizi, mu Rwanda tumenyereye ko aba amatora atunganye. Arimo umutekano. Abanyarwanda bakunda kubivugira ko ari umunsi mukuru, ko ari ubukwe. N'ubu ngubu tuzagerageza kugira ngo bikorwe nk'uko bisanzwe, bitungane, ariko cyane cyane twifuza ko haba abakandida benshi kandi beza kugira ngo abaturage bazabone kubihitiramo ababakwiriye. Muri abo ngabo, muri abo bakandida n'abazatorwa, tukifuza ko hazabamo urubyiruko n'abagore ku rwego rushimishije, ko murabizi ni inzego u Rwanda rwahisemo guha imbaraga, kuko izo nzego zitari zihagarariwe bihagije mu mateka u Rwanda rwanyuzemo. Kuba hari abakandida benshi bashaka kwiyamamaza ariko bakaba bakibura ibyangombwa, ndetse no kuba harabaye igifungo ubwo bari gutangira kwakira kandidatire, nibyo byatumye igihe cyo kwakira kandidatire cyongerwa, dore ko bizarangira ku itariki 21 Mutarama, nk'uko Charles Munyaneza, umunyamabanga nshingwabikorwa wa komisiyo y'amatora, abivuga. Impamvu ya mbere ni uko ubundi gahunda yo gutanga kandidatire agomba gutangira itariki 4 z'ukwezi kwa mbere, ariko itariki 4 iza kuba konji. Bisaba ko uwo munsi tureba uburyo tuwongeraho, kuko muri dutegura gahunda mbere iyo konji ntabwo twari twarayiteganya, ntabwo twari twayitekerejeho. Impamvu ya kabiri ni abakandida benshi turimo tubona, benshi benshi bashaka gutanga kandidatire, bityo tukavuga tuti reka duhe umwanya uhagije abantu benshi. Nk'uko perezida yabivuze, icyo twifuza ni uko aya matora abamo abantu benshi biyamamaza, cyane cyane ko bidahindura iminsi y'amatora iyo yemejwe n'inama y'abaminisitiri. Nubwo bivugwa ko impamvu amatariki yo kwakira kandidatire yongerewe ari umubare munini w'abakandida, abenshi bemeza ko abiyamamaza babuze. Gusa Profeseri Mbanda uhagarariye komisiyo we avuga ko ari imyumvire ikiri mu Banyarwanda yo gukora ibintu ku munota wa nyuma. N'imisoro itanga umunsi wa nyuma, na kandidatire zitanga umunsi wa nyuma. Ntabwo ari muri ibyo ngibyo gusa, Abanyarwanda turacyabifite, bijyana n'imyumvire dufite ku bijyanye na management y'igihe. Biteganyijwe ko amatora y'abayobozi b'inzego z'ibanze azatangira ku itariki 8 Gashyantare, hakazatangazwa ibyavuye mu matora ku itariki 8 Werurwe 2016. Aya matora hakazatwara ingengo y'imari ingana na miliyari 3.5, gusa yose ntarakusanywa bitewe n'amatora yabaye mu mwaka ushize wa 2015. Ku munsi w'ejo hashize mu gihugu cya Liberia, umuryango mpuzamahanga wita ku buzima OMS watangaje ku mugaragaro ko icyorezo cya Ebola kuri ubu kitari kiri ikibazo muri Afurika y'Uburengerazuba nk'uko byari bimaze igihe. Umuryango w'abaganga batagira umupaka, Médecins Sans Frontières, bo bakaba batahamanyaga na OMS kwiranduka burundu ry'iki cyorezo cya Ebola, ngo kuko iri randuka ryari ryaratangajwe muri Nyakanga ndetse no muri Nzeri umwaka ushize wa 2015, ngo gusa bikaba bitarabujije ko nyuma y'ayo mezi haje kuba hagaragara abandi barwayi bashya. Ku bwa Médecins Sans Frontières, ngo hakwishimirwa intera yagezweho, ariko nanone hagakomeza kubaho kwirinda no gushakira umuti urambye iki cyorezo. Byahise byigaragaza ubwo nyuma y'amasaha make gusa hatangajwe iri randuka burundu rya Ebola, umurwayi mushya yahise aboneka mu gihugu cya Sierra Leone, umunyeshurikazi muto waje no guhita yitaba Imana. Inkuru yaje isonga abanya Sierra Leone ndetse n'abatuye Afurika y'Uburengerazuba muri rusange bari bakiri mu byishimo by'iranduka ry'iki cyorezo cyari kimaze igihe gihitana benshi. Nyuma ya Sierra Leone ku itariki ya 7 Ugushyingo ndetse na Guinea ku ya 29 Ukuboza umwaka ushize, Liberia yatangarijwemo iri randuka rya Ebola yari ibaye igihugu cya gatatu muri Afurika y'Uburengerazuba cyari cyujuje iminsi 42 nta muntu n'umwe ugaragaweho na Ebola. Iki cyorezo cya Ebola cyatangiye kwibasira Afurika y'Uburengerazuba mu Gushyingo kw'2013, kikaba cyari kimaze guhitana abagera ku 11,315 mu 28,637 bari bagaragaweho ibimenyetso byayo mu myaka 2 gusa mu gace ka Afurika y'Uburengerazuba. 99% by'abo bose bakaba bari barabonetse muri Sierra Leone, Liberia ndetse na Guinea. Iki cyorezo nticyagize ingaruka gusa mu gutwara ubuzima bw'abantu, kuko Banki y'Isi nayo yatangaje ko ubukungu bw'ibi bihugu bwakozweho cyane n'iki cyorezo, bitewe n'uko abenshi mu bashoramari b'abanyamahanga bari barahagaritse imirimo yabo muri ibi bihugu, abandi nabo basa nk'abahunze, ndetse leta nazo zishora akayabo mu kwita ku babaga baranduye. Nyuma y'ibitero byibasiye umurwa mukuru wa Indonesia, Jakarta, ku munsi w'ejo hashize, ndetse umutwe w'iterabwoba wa Islamic State ukaza kwigamba icyo gitero cy'ubugizi bwa nabi cyanahitanye abasivili babiri, polisi yo muri iki gihugu yakajije umutekano mu bice byose by'iki gihugu, ariko cyane cyane mu murwa mukuru Jakarta. Umuvugizi w'igipolisi cya Indonesia, Anton Charliyan, akaba yatangaje ko umutekano wakajijwe cyane cyane mu bice bibonwe nk'ibishobora kuba byakwibasirwa n'ibi bitero, nka za ambasade, sitasiyo za polisi ndetse n'amasoko. Muri iri kazwa ry'umutekano, polisi ya Indonesia ikaba yataye muri yombi abagabo batatu bakekwaho kuba baragize uruhare muri ibi bitero. Gusa kugeza ubu hakaba hataratangazwa niba koko aba bagabo polisi yasanze bibahama. Iki gitero cyabaye ku munsi w'ejo cyatewe n'abiyahuzi batanu bari biziritseho ibisasu. Batatu muri bo babashije kubyiturikirizaho, abandi babiri bicwa batarabituritsa, nk'uko bitangazwa n'inzego zishinzwe umutekano mu gihugu cya Indonesia. Muri aba batanu, bane nibo babashije kumenywa imyirondoro yabo, gusa ikaba itatangajwe. Polisi yo muri iki gihugu kandi iratunga urutoki umugabo ukomoka muri Indonesia witwa Bahrun Naim, umurwanashyaka ukomeye w'umutwe w'iterabwoba wa Islamic State, kuba ari we wari uyoboye iki gitero. Uyu Bahrun Naim kuri ubu akaba yibera mu mujyi wa Raqqa mu gihugu cya Syria. Guverinoma ya Indonesia ihamya ko iki gihugu gishobora kuba kirimo abarwanashyaka b'umutwe w'iterabwoba wa Islamic State babarizwa mu 1000, gusa bikavugwa ko hagati y'100 na 300 muri bo ubu baba babaherereye mu gihugu cya Syria. Et de sympathisants à travers tout le pays. Ku musozo w'aya makuru, reka tubageze iteganyagihe ry'ejo tariki 16 Mutarama 2016. Ku cyifuzo cyangwa igitekerezo, watwandikira kuri news@cloudtv.rw cyangwa ukaduhamagara kuri 0789485190, ubundi ukadusangiza igitekerezo cyawe. Mu izina rya bagenzi banjye bamfashe gutegura aya makuru, ndetse no mu izina ry'abatekinisiye bamfashe kubagezaho amashusho n'amajwi byiza cyane, reka mbashimire kandi mbifuriza ibihe byiza birangwa n'umurimo unoze. Clouds TV. Rwanda is watching.